Ukuntu njya numva depression, mba numva harya si kwa kundi amafaranga aba yabuze mu gihugu. Amafaranga nyine yabuze mu gihugu, nta mafaranga arimo, bavuga ngo ibintu byose birahenze. Njye ariko numva depression. Hey, y'all, come look at this. Reba hano, Nzovu yakwiga agafata, keretse umufashe ukamujyana imageragere imyaka 2, yavayo rwose yarafashe, kuko hariya abafunzwe nta biganiro ajyamo, nta stress z'indaya, nta Knowless hariya baryamira igihe. Ariko ibyo byose tubifatanyije. Hey, y'all, come look at this. Ngo ufite nyashinkwi, njye nta kintu byaba bimbwiye tu, ntakurekera umujika ukamutwara, ariko ntabwo nagira complexe ngo ntabwo mfite nyashi, ngo mfite ikibazo cy'ikizi. Hari abantu bakunda ubusayizi bwacu, bazabugwa inyuma, ba papa banyu, ba daddy banyu baradukunda mwe. Mwebwe nta nubwo mushyushye. Hey, y'all, come look at this. Nzovu, ubibonye ute kongera kubona nyina ntama wamuherukaga ryari? Njye birantunguye cyane. Njye numvaga ari njyewe njyenyine watumiye, ariko ndishimye kubona twese duhuriye ahangaha. Nyina ntama, wumvaga na Nzovu araba ahari? Oya, ntabwo nari nzi ko mpamusanga. Umuherukaga ryari? Iyo haciyemo igihe kinini, nk'imyaka nk'ine. Byagendaga ariko? Byagendaga. Nzovu, nyina ntama uri kubona akiri mwiza nk'uko wamuteretaga muri za filime zanyu? Ubu ararenze ahubwo, shamenya yarahinduye amavuta ahari. Hanyuma Nzovu, ngiye kuguha mikoro ubaze ikibazo nyina ntama ushaka, ikibazo cyose ushaka, icy'amatsiko nawe ahita akubaza ikindi. Nyirantama, duhuriye hano twese, twari tumaze igihe tutabonana. Mbese ubu uhugiye mu ki, ko wabuze? Uri hehe? Umuntu yakubariza hehe? Urakoze cyane, Nzovu. Nta bintu mpugiyemo byinshi cyane, nsigaye ntubibatsinda nyine hahandi n'ubusanzwe nari ntuye, nkaba narabaye umucuruzi, nta kindi. Hey, y'all, come look at this. Wabajije Yaka niba yambaye box. Yaka waje noneho kwisubiraho, ugura box, usigaye yambaye. Oya, box zirahari. Ase ubundi tubwire, ubundi reka tuvugishe ukuri, ko tuba twambaye amakoboyi, ayo mabogisa ni ayiki? Erega buriya natwe tujya kubomora hanze, iyo wambaye bogisa ubanza uvanamo ipantaro, ukavanamo. Hari n'igihe uyibagirirwa. Noneho Niyo mpamvu njyewe buriya, njyewe ubundi ipantaro ntabwo njya nyireza hano, narabibabwiye, ariko ubu iyo ndi burare nsigaye nyikura. Wiyambura. Hari izajya zitwa Kevin Klein. Bogisa. Izo ni iz'abakire, urumva niyo mazina. Ni ka kandi kaba kagufashe nyine. Izo ni iz'abagore. Oya, ntabwo ari iz'abagore. Urugero ziba zijya kumera nk'izi. Neza mwe ko muri abanyamakuru mwebwe, iyo tubica niba yabahembye. Ariko nawe mwakore. Ni ukuvuga ngo bogisa njyewe rwose kuyambara ndayambara, ariko hari igihe kubangamira kongera kuyambara iki, hari igihe biba ngombwa ufite speed waraye nko kundangamira ukayibagirirwa. Yaka. Uzi bogisa amaze guta ku ndangamira ni nyinshi. Noneho kera mu gihe cyacu hari izo bitaga vipi, noneho yajyaga gusaza ugasigara wambaye umushumi wonyine hejuru, icyo hasi cyaragiye. Hari abanyita nyiramenyo, bakanyita ngo iki, ariko chéri wanjye twakundanye Chéri. kubera aya menyo. Oya, reka nkwereke noneho. Neza. Ngiye Gukundira kuzagera amenyo. kwa Nicyo muganga yankundiye. bakoresha ipesi, bayakure aya atatu, nkugure amenyo ya zahabu. Akanyanga mu mutara. Hey, y'all, come look at this. Ko nimbe igitabo cyanditsemo ngo ibaruwa Paul yandikiye, Paul Mutagatifu yandikiye Abanyeroma, twebwe nk'Abanyarwanda iyo baruwa iraturebaho iki, ko binabujwe gusoma ibaruwa itagenewe? Iyo turimo kuyisoma ahubwo ubwabwo tuba turimo gukora amakosa, twagombye kujyanwa mu nkiko. Ati biranze kandi ubwo Real Madrid ari nako inwaborotsemo. Real ivuyemo. Inwaborotsemo. Ese iyo uvuze ngo ivuyemo, ubundi inwaborotsemo? Hey, y'all, come look at this. Rirahagurutse, rije gushyira mu mahoro abigwa gucunaguza, nibarekera aho ngaho. Dayimoni ugucunaguza narekera aho ngaho. Kigali uzayituramo, kuko Imana yavuganye nawe ikubwira inyuguti yitwa U. Uziyarurira, uzihaganyura, uzatebeza, uzambara, uzabyibuha, uzabaho, uzarama, uzateta, uzuri. Haleluya we! Hey, y'all, come look at this. Uzi ko ngiye gusoza ikiganiro cyanjye, ngira ibyo bita inyurabwenge, ndakubaza. Ukansubiza nkanakubwira cyangwa se ukabisubiramo. Tugende? Gira vuba vuba ariko. Uransubiramo ngo nishe ikibiri bibiri bibiri cya nyira bibiri bibiri mu murimo wa kabiriki. Kuki abantu mwarushye arimo muvuga ibyo bintu? Njye ibyo bintu ntabwo nabivuga. Ntabwo twarushye ibyo ngibyo. Ngo weshe iki? Vuga ibindi, mbaza imibare cyangwa ibiki, ibyo bya nyira bibiri bya nyira bibiri. Hey, y'all, come look at this. Ese Nzovu ntabwo ujya ukumbura girlfriend wawe wa kera mu myaka yawe? Inshuti yanjye benshi barashaje, abandi barapfuye, mfite yakawe iki gihe wenyine. Girlfriend wawe. Mwite Miguel, reka mbatere iyi story. Njye umukobwa wambyukije saa 8 z'ijoro. Abwiye umushuti we ngo njyewe ngo muyango ndabizi ntabwo namubyutsa ngo areke kuza kundeba. Arambyutsa saa 8 z'ijoro nwite inda y'amezi 8 ashaka ngo ngende muhereze ibizami byanjye ajye kubeshya umuntu ko atwite. Urumva izo experience nyine nagiye ncamo, ukabuze ngo uri inshuti n'umuntu bro, akavuga ngiye muyango ngiye kumukoresha, ndabizi ntabwo ari bureke kubyuka, ndabizi muyango ni umuntu wahamagara ufite ikibazo akahita we urabyuka uragenda urihaga, aragenda arabibwira n'umuntu ntabizi. Ndamubwira none se nsheri wanjye naramutwaye kwa muganga ari gutitira arwaye, tugenda kwa muganga tugeze nyine kuko namutwaye muri toilette, sheri wanjye bagwatumye ibizami ibi ngibi bigenda, aragenda arambwira ati wambabariye akaba ari wowe, ndabimukorera. Nyuma yaho ngo twari ngo kuko ngo tubizi ko ngo you are always there for people, ngo twashakaga nyine ngo ushaka kubeshya umuntu kandi nawe nageze mu bintu ntabwo ubufatanyacyaha, ibaze ndi umugabo w'uwo muntu, ibaze ndi uwo mugabo w'uwo muntu, nzabigarukaho. Ntabwo nari mbizi kubera ko ajya no kubikora n'umushuti we babivuganye, njye ntabwo bashatse kubimbwira. Niyo nabimbwira wenda nshobora no kuba nari kuba umufatanyacyaha gutyo ubivuze, nkavuga ati nta kibazo, ariko nta nubwo bigeze bambwira ngo dufashe ngo gutya, oya bo nyine like barankoresheje nko kunkoresha. Hey, y'all, come look at this. Tugira vibe zikaba. Ese kuki uhora wishimye ubundi? None se ko nta kintu kibabaje? Iyi si yararakaye, uyirakariye yaguhaye nyoko. Bwana nakubwiye ngo. Navuze ko niwongera kunkubita umugongo ngukora iki? Ariko ubona wankubita. Nahita niruka. Hey, y'all, come look at this. Ninde muntu kuri iyi si ya rurema Nzovu yakwitangira agapfa wagasigara? Ninde wakwitangira? Baravuga ngo babona nubwo abani nyoko yapfa wowe ugasigara, ariko buriya ahubwo buriya yewe nta muntu nge nakwitangira. Ngo urabona gupfa urupfu aho tuba tugiye ntabwo tuzi urupfu turimo, nge nakwemera nkasigara kwa ndagapfa. Na mama wambyaye ntabwo namwitangira, nta muntu ushaka kwitangira, n'umugore wambyarira abana sinamwitangira. Umwana wawe se? Umwana wanjye se ashatse yapfa nkabyarira. Hey, y'all, come look at this. Ni indangamirwa ya make abarangahe? Iya make icyo cyatanu. Icyatanu. Iyo ihagazeho ya VIP bibiri. Bibiri? Oya bibiri ntaho urimo urabeshya Nzovu. VIP. Nase VIP. Hano Sodoma VIP ninde koko? VIP ninde? Hey, y'all, come look at this. Kubitwa n'umugore, dore ngo nta mugore wawe. Bamukubitanye n'umugore we. N'indangamirwa icyo makuru. Makuru bamukubise ngo ikijisho kimera gutya. Nanjye abagabo ngaye umwe afata utuguru undi afata umutwe barazama bagisha nko muri metso zimwe. Oya ni igiceri barekuye. Namaze igihe umugongo nereye. Akanyanga mu karanda.